Nako reka tubyihorere. Nitwa Jean Pierre Mudaheranwa, ndi umugabo w'umugore wanjye. Ikintu gituma nkunda Imana nawe aricyo gituma uyikunda ni uko yabanje kudukunda. Umukristo wo kuri ADEPR yo ku Muhima hariya hari Kigali, umujyi wa Kigali nkumazemo imyaka myinshi iri hafi muri 30. Ndashima Imana ko kuva nahagera itigeze ituma nkorwa n'isoni. Kandi isoni ziba zihari zikugose ukazibona, ariko ikakurinda. Muri kubona akaboko k'iburyo gakoze he? Hari ikintu Imana iba yarakoze. Iyo biri ku rwego rumeze gutya rwo gutunga amarangamuntu abiri, biba bivuze iki? Imyaka 23 nshaka perimi, ubu nibwo nkiyibona. Imana yarabivuze, abadayimoni barasunasuna, ariko uruzerero rumbana rwinshi. Ndakatakata kuva 2003 niga amategeko y'umuhanda. Nashatse umugore nkoze gatatu, nkoze ubwa kane aranseka ndatsindwa, bwa gatanu mbikora atabizi, bwa gatandatu birapfa nabwo atabizi, ubwa karindwi mba ndayibonye provisoire, ubwa munani perime ndakwepwa, ubwa cyenda mba ndahiye nabwo, ubwa 10 mba ndayibonye. None ndashima Imana ko yasohoje isezerano, perime nayibonye. Hari umuntu wivugira ati ndayishima mfukamye, mukagira ngo arakabije. Rata papa. Niba hari undi uyifite nayitere gatatu. Bandebera indirimbo yitwa Intore ku Rugerero. Maze imyaka 24 mu mujyi wa Kigali, nari mbyaye 4, ari nako mbyaye ubu. Nari mbaye mu mazu 24. Ikivugana nanjye iti nza kugirira neza, nza gutuza mu mujyi wa Kigali. 24 mu myaka 24. None ejo bundi yampaye aho kuba hanjye, ubu mfite n'abantu b'abapangayi bagenda bampa utundi two kwishyura mu mashuri y'abana banjye we. Ibintu by'ubukode mbiruhutse vuba aha, nawe ibyawe biraje we. Twongera tuyishimira dutera haleluya gatatu. Azavuga Imana nabi azareba aho azajya kwihisha. Shyiriramo mwa Intore ku Rugerero. Shyiriramo, utinda najya nkomeza mbivuge. Niyo rohamo fréquence n'izawe, Imana ibirimo. Intore ku rugerero kandi nk'umusirikare ku rugamba, unyambika intwaro zose ngire na tekinike zo kururwana, maze mere nk'umunyeshuri utigeze gupfusha abarimu, ngira ubwenge buhambaye nsagurira uturere n'imirenge. Ibirezi n'imbuto n'indirirarugamba, mbagirira umumaro. Indahangarwa n'ingobokarugamba n'inararibonye. Ibyo byiciro bibone binamenye ibyiza byo kubaho kwanjye. Mbonera ibisubizo abazigirijwe n'imibabaro, maze nkore neza bandebereho. Intore ku rugerero kandi nk'umusirikare ku rugamba, unyambika intwaro zose, ngira na tekinike zo kurwana, maze mere nk'umunyeshuri utigeze gupfusha abarimu. Ngira ubwenge buhambaye, nsagurira uturere n'imirenge. Ibirezi n'imbuto n'indirirarugamba, mbagirira umumaro. Indahangarwa n'ingobokarugamba n'inararibonye. Ibyo byiciro bibone binamenye ibyiza byo kubaho kwanjye. Mbonera ibisubizo abazigirijwe n'imibabaro, maze nkore neza bandebereho. Unkuremo kwiganyira, unkomereze kwemerwa. Amaboko yawe maremare afata yanjye magufiya, nkomeza inzira. Unkuremo kwiganyira, unkomereze kwemerwa. Amaboko yawe maremare afata yanjye magufiya, nkomeza inzira. Ndashaka kubaho ubuzima bunezeza uwampamagaye, nkazasiga isari nziza kuruta uko nayisanze. Ubuzima mbayemo bugatera benshi guhinduka bagakora neza. Nkajya nsunikira Imana abantu, nayo ikajya insunikira ibirayi. Izo turwana nazikunguka, iziturwanya zo zigahomba. Nkaba umutoza mwiza ufite amavuta, nkasiga ibigagaye bikoroha. Ndashaka kubaho ubuzima bunezeza uwampamagaye, nkazasiga isari nziza kuruta uko nayisanze. Ubuzima mbayemo bugatera benshi guhinduka bagakora neza. Nkajya nsunikira Imana abantu, nayo ikajya insunikira ibirayi. Izo turwana nazikunguka, iziturwanya zo zigahomba. Nkaba umutoza mwiza ufite amavuta, asiga ibigagaye bikoroha. Unkuremo kwiganyira, unkomereze kwemerwa. Amaboko yawe maremare afata yanjye magufiya, nkomeza inzira. Uhoraho, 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 uhoraho we. Unkuremo kwiganyira, unkomereze kwemerwa. Amaboko yawe maremare afata yanjye magufiya, nkomeza inzira. Unkuremo kwiganyira, unkomereze kwemerwa. Amaboko yawe maremare afata yanjye magufiya, nkomeza inzira. Nkuremo, nkuremo. Unkuremo kwiganyira, unkomereze kwemerwa. Amaboko yawe maremare afata yanjye magufiya, nkomeza inzira. Unkuremo kwiganyira, unkomereze kwemerwa. Amaboko yawe maremare afata yanjye magufiya.